Rutahizamu wanjye, tujya guhamagara uyu muganga, twari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kure. Aratuvura, amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo. Babyeyi, twakiriye umutungo, tuzakoresha uyu mutungo neza, ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Twarambitseho ibiganza ababyeyi. Yego babyeyi. Yego yego. Yego yego. Yego babyeyi. Yego yego. Kameramani agiye gufungura, reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi, reka mfungure. Ureke ko aha hantu isi yose duhanze amaso. Reka turebe kameramani, genda urumuri rwose abantu barebe ibi muganga bintu. Uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura amafaranga araza koko. Hehe, turayabona ntituyabona? Inote zuzuyemo. Fungura agace gake ugashwa. Koramo uduhereze ugashwa. Akoramo aduhereze, ndashaka inote y'umutuku ariko. Nkuremo kamwe nkabahereze. Kamwe konyine mu miliyoni nka 5 wa mugabo. Ma 5 wo yambaye. Alright, turizera ko mumeze neza. Ni mwese aho muri mu bice bigiye bitandukanye, ari nkukumbuye. Abantu uyu munsi twari dukumburanye n'uyu mugabo ari nabyo. Assalamu alaikum. Alaikum salam papa. Meze bite? Njyewe mpamvu ndoseka cyane. Ni ibitangaza irimo ndumva. Nanjye ngiye gutangara. So tubahaye ikaze rero, uyu munsi tukaba twatembereye. Umugore n'umugabo baramamagaye bati turagushaka ya mafaranga y'ikuzimu yo kwa shitani. Sawa, kwa shitani buriya. Ati hari umugabo watwemereye ko aya mafaranga twayabona, ko twahabwa ubutunzi nyuma y'uko tugiye dukora ubuzima bukanga tugahomba, tutahomba dutange inzira izi modoka zitambuke. Ati tutahomba ibintu bikagenda ukundi kundi, ariko uno munsi twabonye umuntu wemeye kudufasha kuba ubutunzi twifuza twabubona twabugeraho. Niyo mpamvu rero nahamagaye Isiyaka manager. Ati twisungane. Twisungane. Natwe turahabwa ubutunzi, ariko mbese umuntu bagiye kumuha ubutunzi, hari umutindi nyaguye, hari umukene, turagenda twe nta butunzi baduhaye. Urumva nyine ni duprofite mu kavuyo. Ni kimwe kimwe ubundi. So niyo mpamvu rero namuhamagaye kugira ngo nzane na Isiyaka ahantu uwo mupapa n'uwo mugore batuye muri karitsiye. Twahageze, tugiye kubahamagara baturangire urugo neza, ariko igihari ni uko kano kanya bantu mudukurikiye, uwemerewe ubutunzi atubwiye ko agiye kububona. Tuje kuba abahamya b'ubu butunzi. Ese koko ni ubutunzi bufatika? Nk'uko atubwiye ko ari amafaranga, se nago ari amafobiyo? Turaza kumenya nimba ari pirate, turabaha amakuru yose, nimba ari bwa butunzi bw'umunota umwe, cyangwa nimba ari bwa butunzi bwa za note mpimbano, tugahita duha n'amakuru leta. Dusanze ari impimbano tukaba dutanga amakuru, ariko ngo aka gashya akora ngo si ubwa mbere akijije abantu. Bahita bamumanura, dusanze ari impimbano bahita bamumanura. Ngo si ubwa mbere akijije abantu. So reka muhamagare nimero yamaye, ndamuhamagara. Twanayobye hano, tubwiye twayobye, nimba hano riho, nimba twahageze nabyo byancanze. Kamuhamagare numve gahunda ziwe ukuntu zimeze. So n'abakurikiye Kigali News ni 5 na 10 to 10, ahangaha turahabereye kugira ngo mwebwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye mumenye ngo ni iki kijya imbere. Yego yego papa. Yego ndakumva. Baramutse neza. Yego mwaramutse. Niba abanyamakuru. None se ko baturanye twe twageze ko tutari kubona inzu yawe neza. Turi ku muhanda ahantu hafi n'ahantu hari agataje mbona. Inyuma yacu hari ishyamba imisozi irenguka. Waje ukatuyobora kugira ngo ya nkuru yawe na bwa buhamya tuba abahamya b'uko ibintu bigiye kuba. Okay, mwahageze n'umuse nk'abasubira inyuma, ndi gusohoka mbabone. Dusubire inyuma? Muse nk'abasubira inyuma. Tujya ku ishyamba cyangwa tujya Ngo baravuze ngo tugende hariya. Inyuma se si hano? Dusubire inyuma cyangwa dusubire imbere? Okay, dungure hari imbere. Sawa, reka tuze. Se ko mbona nta kigenda, ni uriya se? Uriya. Neza ko mbona ubundi tuzi ko ingagari cyangwa bya bibosi byariye bya bindi birengwa bikarya bigasiga ibyo ku masahani, ko mbona uriya utanga amafaranga, ko mbona ari aho ngaho ameze gutya. Uyu nguyu. Cyangwa uriya ni umukozi? Uyu ni wa mugabo, uyu ni umugabo wamamagaye n'umugore we. Yaguhaye amakuru. Aba nibo bashaka amafaranga. Ubyumva? Kakana se mwana, sanga mama kamera matamushyiramo, sanga mama we. Ubyumva? Yabuze ba nyina w'abana. Ushaka amafaranga, aho gutanga amafaranga we ntago ahari. Kanze Maze mwibaze. iminsi ku isafari, papa. Aramutse, aramutse. Mwaramutse neza. Uraho? Umeze neza? Yego, ni Murakomera? amahoro. Mukomere cyane. Ni mwebwe? Ye, ni twebwe. Ntugire ubwoba, umushumba ni Yesu. Yego, umushumba ni Yesu, nta bwoba mfite. Ni njye wabahamagaye. Tutaragera aho tujyanye, koko uwo muntu ahindurira umuntu ubuzima? Ni ukuvuga ngo nanjye namubonye kuri channel YouTube, ndamuhamagara, ambwira ibintu ngomba gukora kugira ngo nakire umutungo. Ubu rero nanjye nibyo ngiye gukora kugira ngo muzambere abatangabuhamya. Uyu niwe ugiye guhabwa Ni iki? ugiye guhabwa Umutungo. Uyu nguyu ugiye guhabwa umutungo. Yes. Sha, ntabwo uri buncika, nze ndebe. Twa turimo turibaza ese niba bagiye kuguha umutungo wa za note mpimbano. Amafaranga. Nanjye nicyo nagizeho impungenge kugira ngo turebe niba koko yaba ari amafaranga yemerewe gukora mu Rwanda, ku buryo ejo nazayajyana kuri banki cyangwa ntangiye kuyakoresha business ntibingireho ingaruka. Niyo mpamvu nagize impungenge nkabahamagara. Waravuze ati amafaranga yo guhabwa, reka abanyamakuru bazambera abatangabuhamya. Bazambere abatangabuhamya. Binyure kuri kamera. Binyure kuri kamera. Ntugasaze. Ni Mbese uwo muntu ubundi mwamenye gute? Namubonye kuri channel YouTube, ndamuhamagara, ambwira ibyo ngomba gukora. Ubu waje hano murabonana cyangwa nibwo? Aha ngaha niho iwanjye ntuye ngewe. Arayaguhera ese amafaranga? Yambwiye ko ibyo ngomba gukora arabimbwirira kuri telefoni. Isaha yampaye ahubwo irageze, muze tugende. Hari ibintu ntabwo Cameraman, bizoroha. vayo, vayo, turebe. Ababa badukurikiye Madamu twibe utari mu rugo. tubisabira subscribe gusa, subscribe. None se ibintu ko biteye ubwoba mu Byoroshye, abakunzi bacu. Cyaguteye gutuma uja gushaka uno mugabo kugira ngo Mbere ni amakuru. aguhe umutungo? Namugezeho nivuza inyatsi. Imodoka nayo yari iyawe? Iyi modoka yari yanjye, urabona ko yakwamiye ahangaha kubera kugenda ngira ubukene nari. Mbona ishaje. Namuhamagaye nivuza inyatsi, maze kumuhamagara nivuza inyatsi, Ndabona n'inzu amaze hano. kumvura inyatsi ambwira ibyo ngomba gukora. Mbona si Ndabona n'inzu ahangaha rwose ari inuza zaranze kuzura. Bigaragara ino nzu urabona yatangiye kubakwa birangira ikwamye. Ni ya nyatsi nagiye, namuhamagaye nivuza inyatsi, ambwira ibyo ngomba gukora. Amaze kumbwira ibyo ngomba gukora rero, ubu ngubu nibyo ndi kugira ngo nkore, namwe muzambere Ni abatangabuhamya. ukuvuga wabaye ngo musabe muzahabwa, nimukomanga muzakingurirwa. Yego. Ubu ugiye gukingurirwa ko warasabye. Kuko narasabye. Ndakurahiye, se nta kiguzi watanze? Nagiye kuguha gutya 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 gutya. Bo, ikiguzi naragitanze kubera ko naramuhamagaye ambaza amafaranga mfite kugira ngo andebere umutungo nemerewe. Maze kumubwira ko mfite 200,000, ambwira ko nakwemererwa 20,000,000 gusa. 200,000? 20,000,000? 20,000,000. Ubwo ni inshuro Abazi imibare. Ni inshuro 100. Inshuro Mubajije niba ndamutse nyongereye nazamurirwa ku mutungo, arambwira ngo nimbona 500,000 nzahabwa 100,000,000. 500 ndayashaka, ndayamwoherereza, ngayamurika ku gicumbi. Ubu rero nanjye niteguye kugira ngo igikoresho yambwiye gushaka ndagifite kugira ngo nakire izo Ni 100,000,000. icyakubwiye ni ikihe gikoresho? Mbo murakibona, yambwiye gukoresha Ngwino twereke isanduku. Wa mugabo. Twinjire, Ngwino. turebe ibi Yakubwiye bintu. gukora ase madamu ari he? Madamu arahari, ari mu nzu. Ramarita ko bana. Cameraman, ngwino shyiraho. Ngwino. Shyiraho neza. No badayoje yakutumye isanduku. Yantumye isanduku, ndi kugira ngo nyizane. Yizane hano. Nyibereke. Uyishyire hano hanze. Nyibereke. Madamu ari kwamuzana. Na madamu muzane. So ari abantu badukurikiye aka kanya, uba utarabona ibigiye kubera hano, arimo aribaza ngo zirasimaje. Yemwe, ni karibu. Madamu yaje, abantu babyibaza. Mama, twahageze, twahageze. Yego. Tumusuhuze umubyeyi. Komera. Amahoro, amahoro. Meze neza? Ndaho. Twaje kumva inkuru mwaduhamagara. Yantumye gushaka ni iki ngiki. Uyu ni umutware wa Ni umutware wanjye. Mama igihe kingana iki? Ni tumaranye imyaka 6. Inyatsi ngo yaraje mu rugo rwanyu, ibi n'ibindi. Yaraje, imaze kuza biba ngombwa kugira ngo dushake nyine umuntu wo kugira ngo iyo nyatsi tuveho. Nyuma y'uko musabye Imana byakomeje kwanga, bati katujye kwa muganga ubishoboye. Yego. 500 mwabonye mwatoze kugira ngo babakubire inshuro n'inshuro. 500 twashatse imikorere, tumaze kuyibona ubwo tuyabonye nibwo rero twaje turamusanga turamugana kugira ngo turebe yuko nyine ibyo twifuza twabigeraho. Hari ukivuga ati rwose ibigiye kuba ni amateka, ariko nanone no kugira impungenge kuri wowe z'ibigiye kuba none bikabera mu nzu iwawe. Yego, impungenge tugomba kubugira bitewe n'uko nyine ibyo tugiye guhabwa tutazi uburyo bimeze, ariko kuva muje ni byiza, namwe muzatubera abatangabuhamya y'ibyo mwabonye, niba koko byaba ari iby'ukuri cyangwa se wenda niba ari itari iby'ukuri. Kamerama, ereka abantu iyi box umugabo yazanye, ubundi twicare turebe ibyo ari byo. Ngwino twicare turebe. Bifite ubwoba, bifite ubwoba mama, ntushaka kwicara, njye ndicara hano. Mwicare wowe. N'inkweto nazo nkuyemo. None se papa, umugabo afite amafaranga mu ntoki. Ibintu kubera umugore wawe ntabyumvikanye, uko tujya tubona ingo nyinshi bigeze ku mafaranga abantu bashwana. Njyewe n'umudamu wanjye tujya guhamagara uyu muganga, twari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kure. Aratuvura, amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo. Amaze kutwemera guhabwa umutungo nk'uko nabibasobanuriye. Wowe na madamu mwagiye inama nyuma y'inyatsi? Yego, nyuma y'inyatsi ubwo ngubwo atwemereye ko tugomba kwemererwa umutungo, biba ngombwa yuko adusaba gutegura iki gikoresho tugomba kwakiramo uwo mutungo. Tumaze kohereza ari amafaranga 500,000 kugira ngo twemererwe guhabwa 100,000,000 nk'uko nagomeje kubibabwira. Aya mafaranga mutayabonye? Aya mafaranga tutayabonye ubwo ngubwo haba harajemo kutubeshya, ariko mfite icyizere cy'uko amafaranga tugomba kuyabona kuko ibyo yadukoreye atuvura byonyine byamuhaye icyizere cyo kumwizera. Ni igiki uwizeye yagukoreye wenda ukavuga ati n'ibi ngibi biraje? Ni ukuvuga ngo muri icyo gihe ntegura kumuhamagara, nkimona kuri channel YouTube nkamuhamagara, nari umuntu utakibona n'amafaranga 100,000, ariko muri icyo gihe anyemereye ko nimbona 500,000 nzahabwa 100,000,000, narashakishije ndazibona. Babyampaye icyizere cy'uko n'ibindi ngigomba. Ukagera kubona amafaranga mu buryo bugiye butandukanye. Siko bimeze mama? Niko bimeze. Ukagera ukavuga ati uyu muganga none n'ibindi azakora nzabyemera. Ni rwose pe. Noneho byadoreye icyizere gituma tubyizera nk'ukuri. Wazitubwiraga amasaha yawe. Amasaha yatubwiye rero yambwiye yo kumuhamagara ndabona ageze, mwampa umwanya nkamuhamagara nkagira nkabasha kugira ute kubahiriza. Ubwo twicara. Reka twicare tudahagaze. Umbabare ukomeze undebere. Undi kureba. N'amayinite tukugurize. Inyatsi amayinite arabuze. N'amayinite arabuze mu kanyerezo zirabura. Amayinite arahari, amayinite arahari. Ariko agashya nuko noneho na muganga atari na hano. Ubundi abandi tujya ku bicumbi byabo tukajya hehe na hehe. Yambwiye ko ngomba gukora ibyo nkorera mu rugo rwanjye kuko ariho ngomba kwakirwa umutungo. Alo muganga. Yego babyeyi muratwumva, nari ya masaha mwampaye yarageze, igikoresho nagiteguye nari ngifite. Narindi kugira ngo munzamurire umutungo nk'uko mwawunyemereye. Yego mwana wacu, turi ku gicumbi twarabikwemereye, twakwemereye umutungo. Yego babyeyi. Twakwemereye 100,000,000 mwana wacu. Yego yego. Yego mwana wacu. Urabona tuba tutarahiherereye kuko twabigusabye mwana wacu, bitewe n'ikigo tubona uri kumwe n'abandi bantu benshi cyane wabigiye. Niyo mpamvu uri kumwe n'abandi bantu benshi cyane kandi ugiye kwakira umutungo tuwukwime. Oya ababyeyi, nkomeje gutakamba n'ubundi nk'uko mwangiriye icyizere mukanyemerera umutungo. Ni abanyamakuru nahamagaye kugira ngo uyu mutungo nintangira kuwukoresha abantu batazibaza aho wavuye, bazaba batangabuhamya muri nabo bigaragare no kuri kamera. Yego mwana wacu, wabitewe n'iki mwana wacu kongeza impungenge mwana wacu? Nagize impungenge z'uko nshobora gukoresha uyu mutungo bakaba bankurikirana bibaza aho ayo mafaranga nyakuye, cyangwa ari amafaranga cyangwa ari amakorano. Yego mwana wacu, ariko wahindutse mwana wacu, nta kibazo mwana wacu, nta mafaranga ari amakorano mwana wacu. Isi yose irimo irakurebamo, isi yose. Babyeyi mwaramutse. Abanyamakuru muvugana. Yego mwana wacu, bari badusobanuriye mwana wacu, akana kacu kageze impungenge muzo kurukira umutungo. Isi yose iragukurikiye rero, ubu tuguhanze amaso niyo dutegereje. Yego yego, dusubize ku bwana bwacu, mwana wacu. Yego, turabumva ababyeyi. Noneho icyo gikoresho twagutegetse gukoresha uragifite, mwana wacu? Gitereka imbere yawe. Yego, ndagifite, nagiteretse imbere yanjye. Umudamu wawe narambikeho ibiganza, mwana wacu. Yego, arambikaho ibiganza. Hari amazi kuri ekara. Tuvugane nawe, mwana wacu. Yego, muvugane. Yego, ndakumva. Mwana wacu, mwana wacu, uraho neza, uraho neza, mwana wacu? Turakomeye cyane. Iya papa papa papa, mugiye kwakira umutungo, ntimukazapfusha ubusa, mwana wanjye. Yego. Yego, mwana wacu. Noneho usubiza uwo mugabo wawe. Yego, turakumva ababyeyi, turabumva ababyeyi. Icyo gikoresho, mwana wacu, ngaho gifungure. Yego, ngifungure. Kamerama, ngwino urebe. Nimero twakubwiye urazifite, mwana wacu? Za nomero mwambwiye ndazifite, babyeyi. Yego, twakubwiye nyuma Ikintu kirimo. N'amafaranga arimo hano hantu rwose, kugira ngo abadukurikiye mu kubibona, kamerama. Yego, za nomero ndazifite kuri buri bwoko. Genda ufate imwe imwe uyihuheho n'umudamu wawe ahuheho, nurangiza uyitereremo. Yego, babyeyi. Guhuhaho. Kameramani. Kamerama, duhereke abantu baye 8500 Bimbarire neza. Ibyo birimo, kamerama. Yego babyeyi, yego babyeyi, nari mbirangije guhuhaho no gutereramo, twabikoze neza. Yego yego, ngaho upfundikira uvuge ngo ababyeyi guturukana ni ukwanyu, upfundikira kandi ugerageze umwuka ntutambuke. Babyeyi, gutungana ni ukwanyu, twishimiye kwakira umutungo. Ese mubure ntabwo muzawuryaniramo? Yego, reka mfundikire Muryango mihamize. ubona butunzi buhindutse akavuga ati ngabo wanjye reka ndebe. Rwose. Oya rwose. Ibintu biteye ubwoba. Ari, naragenze ndabona, naragenze Ahantu ndabona. hagiyemo 8500. 500. Afashe isikoci arimo arashyiraho. Aya mafaranga ashobora kuba ariyo ariho umuti. Eh? Aya mafaranga. Amafaranga wari wakuye, mugabo? Aya mafaranga ni ngewe wayashatse, yambwiye ko ngomba kuba nyafite, azambwira umuhango nyakoreraho umunsi wo kwakira umutungo uri uriya muhango amakuru. Turiya tunomero yavugaga se ngo yaguhaye? Nomero. Mwana wacu, mwana wacu, kugira ngo vuba vuba, mwana wacu, twongere. Yego babyeyi, yego babyeyi, ndimo ndafunga neza. Hari siko ngeze ngo ni njyewe ukize. Aha. Eh? Turebe ibi bintu. Abadukurikiye mwese, amazi kuri ekara. Aha, kamerama ari gufunga kugira ngo abantu babonye ko Nari ngiye gukora ko sinakora. Ahantu nta mafaranga yakora ukica umuti wa muntu. Umunyamakuru tube tuganira, tuhereza umunyamakuru tube tuganira. Yego ni. Mwoga, ibi ngibi byose ntabwo ndimo ndabyemera kereka mbyiboneye. Yego, bana bacu, bana bacu, bana bacu, uratwumva neza? Ndakumva. Warangije, warangije? Arimo arabikora. None se muga, izi mbaraga muzikura he koko? Twumva neza. Izi mbaraga muzikura he? Bana wacu, turi abakurambere twashaje kera, turi abakurambere twashaje kera, urumva neza? Eh, bora umukurambere ntago ari ba bandi muba mwarasigiye ibyanyu? Yego yego yego, umwana wacu aba yaje ku gicumbi kututakambira, twebwe turi abakurambere, mwana wacu. Uyu mugabo n'umudamu we natwe twese duhanze amaso kuri ekara, dufite n'ubwoba. Muga Ariko yasoje, yasoje. Nasoje gupfundikira ababyeyi, nafunze neza, namiramije, ntaho umwuka uhita. Terura igikoresho, icyo gikoresho gikorera umudamu wawe kandi yicaye, kubwira amagambo uvuga. Icara hasi. Umudamu agiye Yicaye. Kamerama, igira imbere. Hey, akimukorera. Urabona ko yicaye. Gira vuba mugabo, twire sarakibasha. Aha. Ehe. Ari na bi. Yego babyeyi, yego babyeyi, twabirangije, namukoreye. Nakubwiye ajya yasubiramo. Amagambo uravuga njye nyasubiramo. Ababyeyi twakiye umutungo. Ababyeyi, twakiye umutungo. Tuzakoresha uyu mutungo neza. Tuzakoresha uyu mutungo neza. Cyangwa tuzawufasha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Abatishoboye n'abakene. Abatishoboye n'abakene. Kandi tuzubahiriza kujya gusenga. Kandi tuzubahiriza kujya dusenga. Mu itorero cyangwa mu idini dusengeramo tuzakomeza umuhango wo gusenga. Mu itorero cyangwa idini dusengeramo tuzakomeza umuhango wo gusenga. Naho uteka hasi, mwana wacu, tukuzamurira umutungo wawe, ntimukazawupfushe. Hari. Turebe ukuntu ibi bintu bimeze. Bageze nk'abanyamakuru se bamwe bajya basarara cyangwa nk'abandi babigize umwuga. Yego babyeyi. Gerageza se. Yego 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 yego, mwana wacu zamuka, mwana wacu zamuka, mwana wacu turi kuzamura umutungo wawe, uri kuzamuka. Ibi bintu Yego yego babyeyi. Wowe n'umudamu nimurambikeho ibiganza byanyu. Mufashe yego. Murambitseho ibiganza bana bacu. Twarambitseho ibiganza babyeyi. Yego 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 yego. Noneho rero mugiye gufungura. Yego babyeyi. Kubera yuko mwahamagaye abandi bantu mwana wacu. Yego yego. Nimumara gufungura umutungo tumaze kuwohereza. Yego yego. Urakuraho inote imwe imwe, inimero imwe imwe. Yego babyeyi. Uzisiga ku meza, undi mutungo ugende uwushyire ku gitereko mwana wacu. Yego yego. Ikawufungura, ikawufungura, umaze kwakira umutungo. Kameramani bagiye gufungura, reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi, reka mfungure. Wibuke ko aha hantu Isi yose duhanze amaso. Aha, reka turebe. Kameramani gera urumuri rwose abantu barebe Uyu ibi muganga bintu. uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura, amafaranga araza koko. Hehe, turayabona ntituyabona. Twamaze kumwoherereza umutungo, twamaze kumwoherereza umutungo. Inote zuzuyemo. Fungura agace gake ugashwa. Eh! Twabonye babyeyi. Hari ibintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi. Hari ibintu ntabwo bibaho. Muganga ukoze ibitanda Yego, babyeyi. ntabwo nkoraho. Hari we. Amuvuze impundu babyeyi. Twumve. Hari we. Ibi bintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi, murakoze, turabashimiye babyeyi. Murakoze cyane, Kameramani, murakoze abantu cyane. badukurikiye muhange amaso Yego, kuri ndakumva kamera. babyeyi. Ehe n'ubukene. Yego babyeyi. Imwe imwe. Buri noti. Aha. Ntunyuranye buri noti y'igihumbi ya se. Baretse gupfundira dufate. Se gufu. Muga. Yego babyeyi, Numiwe, nabirangije, numiwe. inoti imwe imwe kuri buri bwoko. Yego babyeyi, mfunge tujya. Abafunge. Yego babyeyi. Barazishyira aha ngaha kameramani, dore ngaya. Hari. Mbona afite ikintu mbona nafata. Nanjye ndi gushyirwa mu gufata amafaranga rwose aha hantu. Muganga wafataho imwe se nanjye. Yego Abanyamakuru uko twumva twafata natwe kamwe kamwe. Twafataho kamwe kamwe ko natwe turi ba saa kintu. Koramo uduhereze ugashwa. Akoramo aduhereze. Ndashaka inote y'umutuku ariko. Nkuremo kamwe nkabahereze. Kamwe konyine mu miliyoni nka bitanu wa mugabo. Oya, ma bitanu oya ma. Mudatuma ibintu byanjye bipfa, mudatuma ibintu byanjye bipfa mwa bagabo. Hako nawe uziko wagira ngo navuze mu mutwe. Wari gufata bitanu nibyo byinshi. Mudatuma ibintu byanjye bipfa mwa bagabo. Umuntu uri ugashwa. Mudatuma ibintu byanjye bipfa. Kameramani dore reba rwose. Babyeyi turanezerewe cyane, turabishimiye babyeyi. Uretse mubaze. Tujyane umutungo ku gitereko Ujyane, cyacu sigare mubaza. babyeyi, ngo bafite icyo bashaka kukubaza. Muganga ukoze ibitangaza, abantu badukurikiye barabibonye, ariko nanone reka nkwibarize abadafite amafaranga ndabona kuyabaha. Ese abarwayi barabuze abantu babavura bari mu bihugu bigiye bitandukanye, ubigenza utujyane boro Cyane amafaranga yawe ugashwa. Terera tujyane umutungo wacu. Ndagira ngo no kuvura uravura, tureke n'ibyo gutanga n'abari kure. Aricara hano. Twicare hano. Twicare hano. Bwira twicaye tuguteze yombi. Atari abantu. Nsobanurira. Hari abari kutura bari mu mahanga ya kure n'abari i Kigali mu Rwanda. Ndakumva cyane. Uravuga uri umupfu. Ngo imyaka magana angahe? Ngo imyuka magana angahe? Ni imyaka ni imyuka. Abantu barwaye se urabavura muga? Usibye gutanga amafaranga. Usibye gutanga amafaranga, abantu barwaye urabavura? Yego, tugiye kubaha muganga abasobanurire, araza ku Gicumbi. Baduhe muganga twumve. Baduhaye ugashwawe. muganga. Mwiriwe. Uriya muga. Tubonye ibitangaza bibereye hano. Ese n'abarwayi bari kure n'abari inaha mu Rwanda n'abari muri Kongo n'abari hose hose hagiye hatandukanye, nabo murabavura cyangwa mwitangira amafaranga gusa? Mwabyumvishe kandi mwabyiboneye ko imbaraga zikora ibyo ngibyo atari izanjye mu by'ukuri. Izo ni imbaraga z'abakurambere. Kwakira umutungo bikomoka kuko wari ufite inyatsi ukavugwa inyatsi igakira, inyatsi ikize. Aho waba uri hose uvura, atari ngombwa yuko niriwe ntegaza, kubera iyo umuntu ari mu mahanga ari sipase ibyangombwa, ushobora no kurwara kubera kubura ubugenda. Icyo nkora, wohereza ifoto yawe, nkakuvura nta kibazo, atari ngombwa ngo ndaje. So ntabwo rero ari ugutanga umutungo gusa, n'ubuzima turabutanga, turavura, tuvura indwara zananiranye, amarozi, amashitani, abagore batabyara, inyatsi yo mwabyiboneye uko tuyibura n'uko bigenda ku bavuwe inyatsi. Impamvu tuvura inyatsi rero umuntu tukamuha n'umutungo, ntabwo wabyara umwana ngo ureke kumugaburira. Uvuwe inyatsi aba abaye mushya. Niyo mpamvu niba inyatsi ikize, ikimubwira ko yakize ari amafaranga tumuha yo gukoresha, yajya abakurambere yo gukoresha kugira yivane mu buzima yari arimo bwa gikene. Niyo mpamvu umuntu iyo mwumva avuga ngo arafite inyatsi barayivura irakira, aba yahawe umutungo wo gukoresha. Amafaranga kubaye. None se muga, hari n'abaribwa imitungo yabo, umuntu akakunyaga isambu, akakunyaga amazu, Iragaruka. akagira ibiki, ibyo ngibyo Abantu mubafasha? bakakwambura, bakagira Abantu gute? bakakwambura, wajya no kurega bigapfa ubusa. Ibi byo mubikora iki? Imiti, dutanga imiti ikemura ibyo byose, imanza zananiranye mu nkiko, imanza zananiranye mu nkiko ziri ahangaha hanze, ugasanga urubanza rwarananiranye nirwo rusubikwa buri gihe, iyo miti turayitanga. Umuntu iyo bakwibye ukabona nimero yanjye ukampamagara, kuko nkasanga bakwibye atari ukubeshya, ibyawe biragaruka. Yemwe niyo byibwe kera ku buryo wabyibye yanapfuye uramumenya. Nabyo se? Yemwe niyo ari ibiribwa bikaba byarariwe, uwabyibye akaba akiriho arabizana. Gute se? Twishyuriza n'abambuwe. Yego. None se njyewe ngenda shaka Bwa nimero uretse y'umuntu gatoya. wanyambuye Umva, unyisubize da. yengeye kuguha nomero y'ababosi bamwe na bamwe bagenda baduhemukira, noneho uze tubikaraga, uze tubikaragamo umuti, noneho nanjye nzagira imitungo nanjye igiye itandukanye. Andika nimero 0780. Buretse bikihuta. 84. Buretse gato, ari buretse. 383. Buretse nubwo birimo turabikodinga, ndayiguha nyine. Nanjye 84. 1383. 84. 1383. Iyo nimero ni iya WhatsApp. Yego. Niyo nabashije kujya kuvura ba bugufi atari abanyamahanga, kuko abanyamahanga bo bakora barayigiri, zirabicamo n'imbaraga z'abasaza, kuko ubu turi kuvugana ngewe mutari kumbona aho ngaho, ntabwo nari kuhaza, mba nagiye kwirimbi kugira mvugane n'abakurambere, nangize inshingano z'umuntu wansabye icyo ashaka kugeraho. Reka dusoze kuri icyo kintu wowe uri mu kuvuga, urinde ko twumvishe ko twumvishije. Amajwi abiri atandukanye. Amajwi abiri atandukanye. Ngewe ni njye muganga mwavuganaga n'umukurambere namuzinda nyamuzinzi cyakazaza ejo, umusaza w'imyaka 200 apfuye. Aha sawa muga, reka tuvugishe aba bantu twumve ibyabo ubwo. Natwe turaguhamagara. Aya mafaranga ubu ntabwo bakongera kuyabura? Ntabwo bemerewe kongera kuyabura kimwe, kuko n'ayo ngayo abasaza bategetse ko bavanaho bagakoresha. Ibyo byaba ari ukugira ngo mwebwe mwaje twari twabimwiyamwe muyitegereze neza, ntabwo ari amakorano, ntabwo ari Ngene reka abantu ya mafaranga. Hari n'ayagiye mu cyumba. Nagiye mu cyumba, nayo muyo dusigaranye makeya, ubwo nanjye reka nahe ndaguramo akantu ko kunywa. Urabona Ubu rwose- nakubwira ngo Imana ikurinde cyangwa waririnze. Harya abanditsemo beneri. Banki. Agomba kubahiriza kujya gusenga, akajya asenga agatunganya imirimo y'Imana, ntakigumure ku Reka tubabaze, reka tukureke muga, reka tukureke tuvugishe aba bantu tubabaze. gatoya. Kuki yavuze ijambo ngo mujya mwibuka gusenga, mufashe imfubyi n'abapfakazi n'abababaye? Abona ari uguterekera. Iki kintu aterekera gute? Uzi umuntu uri ku muntu ubabaye, imfubyi n'abapfakazi? Hano hanze hari abantu bababaye. Abantu bajya kwa Gitwaza, Gitwaza akabemera. Gusenga ni kubasobanurira. Guterekera ntabwo duterekera, kuvura ntabwo ari ukuroga. Kuvura ntabwo ari ukuroga, ntabwo turi abarozi. Iyo dukemura ikibazo cyananiranye ntabwo tuba turoze, tuba tuvuye. Ngo gusenga mvuga ni ukujya mu rusengero basengeramo, bagakora imirimo y'itorero, bagafasha imfubyi, abapfakazi, abakene n'abatishoboye. Bo bagiye mu gaturika ntabwo babamerera nabi? Nta kibazo, bagomba kujya hariho hose bagasenga. Ya myuka yo mu ijuru yo mu barokore. Icyo ngira ngo basobanurire muvane mu mwijima muri mwumbaza. Hanze aha ngaha abantu badafite ubushobozi cyangwa batari mu buyobe, barabafata bakababwira ngo amafaranga ni amagi ya shitani. Umupadiri umara kuvuga ibyo ngibyo, iyo amaze kubivuga ntatanga igiturisho bagashyiramo amafaranga. Abagibwa kwa shitani noneho. Aravuga ngo amafaranga ni amagi ya shitani, yarangiza agatega igiseke bashyiramo amagi, bashyiramo amafaranga. Shyiramo amafaranga mugabo, shyiramo amafaranga. Urakoze, urakoze. Urakoze, reka tuvugishe aba bantu mugabo, urakoze ubwo nimero yawe. Reka nkubwire rero, njyewe mbonye ibintu na n'ubu kubyakira byanze. Hari ikibazo nakubajije kare. Hari igihe abantu babona ubutunzi. Ahanga ni nk'Imana ibikweretse. Ubu ngubu ntabwo gahunda z'urugo zigiye guhinduka. Zigiye guhinduka cyane kuko tugiye guhindura imibereho, tugiye kubaho neza kuko ibyo twifuje tubibonye, nta mpamvu n'imwe yatuma tudahinduka. Imibanire yo mu bukene mwe mubayemo, mwakundanaga, buri kimwe cyose cyagera neza. Ayo mafaranga ntabwo agiye kubashwanisha? Oya rwose pe, ahubwo nibwo tugiye kubana akaramata. Noneho aya mafaranga uhawe n'umuntu utazi kandi ari muganga, ufite icyizere ko muzakoresha ibintu bikagenda neza? Tuzagaruka twaza kureba uko byagenze. Urabona ahantu twabasanze rwose, do kameramani. Turebe ko hari ahubatse harimo parafo, hano hejuru inzu ndabona byaracika, nta n'amashanyarazi mbona arimo kuko ndimo ndabona nta mamporo. Mugabo. Yego turabumva. Uriyumva ute? Ubu ngubu rwose mfite ibyishimo n'umunezero mu mutima wanjye, ni ibintu bidasanzwe nanjye nabahamagaye mu buryo bwo kugira ngo mbese muzaba abatangabuhamya kuri iki gikorwa kigiye kumbaho. Nanjye ubwanjye ntabwo numvaga yuko bishobora gushoboka, ariko ubu ndanezerewe cyane. Ubu ngiye guhindura ubuzima cyane ko n'inyatsi yamvuyeho. Urabona muganga yongeye guhamagara, reka twumve. Muganga urahamagara muganga, ndabona ariya nimero ye. Niwe uhamagaye? Niwe wari uhamagaye, reka mubaze niba hari ikindi ngomba gukora. Mubaze twisoreze twitahire. Muri after party. Muri after party. Nanjye ko nayafashe. None se ko baguha ibintu ngo tubigane tsoye tubi? Have. Nawe baguha yawe. Rama. Nta kibazo. Yego muga. Icyo ngira ngo musobanurire. Murabona ko hari abantu benshi bazi ko umuntu abona amafaranga uko yakoze ubuyede. Ibyo nabyo biva mu ndwara y'inyatsi. Umuntu agakora akavunika nabona amafaranga. Akorera agatebo. Babona amafaranga, ibyo nabyo biva mu rwego rw'inyatsi. Abantu bakagenda bakababwira ngo amafaranga ngo ni amabyi ya shitani, ngo amafaranga ngo ni ay'ikuzimu. Ni abagabo mwe ndumva muri abagabo. Mu myaka mumaze kwikara mwigeze mwumva bavuga ngo uyu munsi mu karere kanaka mu gihugu iki n'iki aha n'aha twafashe umuntu ufite amafaranga y'ikuzimu turayatwika, ko twumva ko ikimogi bazitwika, amakorano bayatwika, yemwe ibiyobyabwenge babimena, mwari mwumva bo bafashe amafaranga y'ikuzimu ngo bayatwike? Hari umwe mwumva bayafatanwe? Oya naho. Ibyo rero ni ubuyobe, iyo ni impano y'abakurambere. Iyo ufite inyatsi ukagirirwa amahirwe yo kwivuzwa, uravurwa, wamara kuvurwa ugahabwa umutungo, ukagenda ugakora umutungo ugatunganirwa, kuko ntabwo wabyara umwana utaramushakira ingobyi yo kumuhekamo. Muga twabyumvishe, reka dusoze tubone igihe dusubira ahantu tuzabaga gusura hano turimo amafaranga yawe barayakoresheje neza, amafaranga mwabemereye mwabahaye kuko nubwo ari mu maboko yabo kandi nanjye nayabonyeho. Mwakoze cyane rero, turayafite twayabitse. Abantu ubwo tuzagaruka kubasura turebe ubuzima babayemo, turebe nimba zino nzu zarasanwe zarakoze neza nyuma y'aha ngaha. Reka tubashimire, turiganira nyuma. Tubashimire. Mumere ku mafaranga. Tubashimire, Imana ibarinde. Murakoze. Ubu abaturanyi banyu baba barabacitse bagiye ku ati kwa kanaka. Kwa kanaka. Tugiye kongera tubone inshuti. Sa murakoze. Namwe murakoze.